Alo, alo. Yes, hello. Muraho neza, mukomere cyane muntu wanjye, tubahaye ikaze. Mukomere, mukomere nawe. Dukomerane twese hamwe. Mumeze mutemerewe mutaho ngaho mu ntara zose? Ni iby'iki gihe. Ni iby'iki gihe? Kuvuga gahoro kutumvikana, ko ntakumva neza. Ni iby'iki gihe. Iby'iki gihe birakaze. Urumva ibiciro by'amahara kubiri, abakene bagurira ku biciro byo hejuru, abakire bagurira ku biciro byo hasi, nko muri army shop abasirikare n'abapolisi n'abategetsi bagurira ku biciro byo mu nganda, none rubanda rukagurira ku biciro biri hanze aha, amaduka ya FPR Inkotanyi ahenda kubi akabizamura ibiciro, abaturage ari abashomeri batagira munsi y'urugo, batagira akazi, batagira aho bakura amafaranga, bakicwa n'inzara n'ubukene n'ubushomeri, amabi yose yarabagwiririye. None? Ako ni akarengane k'ibihekane, bararenganyijwe rero. Nta kundi bagira bate? Nta murengezi, umurengezi ni Yesu na Nabi Muhamadi na Buda, noneho n'Imana ikabagotesha abamarayika bagora Abanyarwanda, nyamara izabagonyora. Akaboko k'Uwiteka nikahasesekara, bazakirana nako akahite kabagonyora, kubera bakoreye rubanda ibyamfura mbi gusa. Burya akenshi abantu baba batareba ibikorwa, ahubwo nako batizera, ahubwo bareba ibikorwa, bagendana n'igihe, naho se. Bareba nk'ibyo bariganyije birunze hariya, bakavuga ngo bazi gukora, ngo uwo ni umusaruro, kandi nyamara ari ibintu byuzuyemo umuvumo, kuko byariganyizwa ari uburiganya gusa gusa, babitse bibitseho. Ibyo byatuma rero batagira umugisha uturuka ku Witeka. Ibyo batunga byose, nk'ibyo ku ntenyo, ibya mirenge ku ntenyo, byose bibabera impfabusa. Oya, bibabera impfabusa se hari icyo babaye? Ababifite cyangwa se ababishaka. Bazakiba, kuko umuvumo ni karande. Ubwo ibyo bakora bashobora kuba barabizunguye muri Karinga, aba ari abuzukuru ba Karinga n'abana babo, ubwo urumva n'abuzukuruza babo, ubwo nibyo wabitegaho. Nta bintu byo kurengera rubanda baba bafite, ahubwo ibibahutaza gusa nibyo bagira. Aha nzaba ndora. Ni izina ry'umwana w'Umunyarwanda nzaba ndora. Urumva tugomba gukomeza twamagana akabi kabise, kuko twiyemeje guhagurukira ibitagenda mu Rwanda, tubyamagane tubivumira ku gahera. Uwiteka azabidufashemo, abagoteshe ba marayika bahagarikwe maguru mashasha bagora Abanyarwanda bose. Ntawamenya. Ntawamenya, bizakunda, kuko n'abambere bavugaga ko bitakunda, nk'Inkotanyi ntizari zizi ko zashobora Habyara, na Habyara ntiyari azi ko zamushobora, ariko byarikoze bitewe n'igihe .com. Igihe iyo kigeze ibintu birahinduka, hakaza ibyiza cyangwa hakaza ibibi, ariko Imana iba ishaka ibyiza, bazana ibibi ihita bagonyora. Ntacyo ngo reka tubihe igihe, wa mugani wawe, Imana niyo ibizi igihe cyayo. Ibintu biha igihe, igihe kikacanga byose kikabishobora. Igihe kivungagura ibuye rikavamo umucyanga tukawubakisha, igihe wakiveba koko. Bariya rero ni toto, iyo suri yimonogoje Uwiteka yabateza, yabateraho, yabomekaho, bahita bibura isekonda imwe. Amakuru ya First Lady n'abana? Iyi makuru ya First Lady w'abaruda n'uturuda duto tutarafata irangamuntu n'abazifashe bose barahari, barahabaye, n'inshuti z'abaruda n'abaruda muri rusange, imbere mu gihugu no ku rwego mpuzamahanga, bahagaze bwuma bumetarike, bacanye ku maso. Yego. Guca. Sha nabyo ikibazo ni igihe. Ikibazo ni igihe, ariko bose ubu barakangutse, nta muntu ukigona ngo bakomeze bamworose ba mukeba bacu, bakomeze bamworose akomeze agone. Ntawe ukigona, bose bacanye ku maso, bari maso. Ntawe ukibikirwa aho ngaho. Yego. Koma n'ibiciro, wa mugani wacu wo mu ntara bitoroshye, bwaba muri Kigali mwe ntibikaze. Iwanyu kuko bitwaza ko byagiyeho n'amatike yo kubikura i Kigali. Urumva iwanyu mu ntara niho akarengane k'ibihekane gaherereye. Intara zose z'u Rwanda n'uturere 30 n'imirenge 416, abaturage bose baragowe, ndakurahiye. Bahuye n'uruva gusenya rwa FPR Inkotanyi. Ako ni akarengane katagira uko kabarurwa, katagira uko kavugwa. Ikibazo ni igihe bazabonera ako karengane gashira. Igihe kizagera akarengane kazashira, n'ibyenda gusa nkabyo, ibyo byose bizashira, kuko n'ingoma ya Idi Amin Dada yarashize, ingoma ya Farawo yarashize, ya Nebukadineza yarashize, iy'Abaroma yararangiye. Ibyagiye nka nyomberi, ngira ngo mu bitabo by'amateka urabizi. Amateka ntajya ababarira abatekinikage batekinika rubanda, kandi ntabababarira kubandikaho ibibi n'amabi byabaranze. Yego. 2024 mwiteguye mute? 2024 twiteguye kurahirira kuyobora Repubulika y'u Rwanda, nta bindi, twariteguye birenze 600%. Karahira se ni amatora? Amatora yaba ataba, kuko hari inzira ebyiri: atanabaye nkajya kurahira nabyo byakunda, yanaba nabwo nkajya kurahira nabwo byakunda. Yego, haba plan A up to plan Z. Rero muri politike inzira zose zigerayo, nta nzira itagera i Roma, nta nzira itagera muri Amerika, nta nzira itagera mu Bwongereza. Imigabane yose na Afurika no mu Rwanda mu rw'imisozi igihumbi, ntaho rwose bitakunda, byose birakunda. Byo byari bya kera, itekinika ryari rya kera, iryo ryacyuye igihe. Ubu abantu bacanye ku maso nk'uko twabisobanuye haruguru hariya. Bamwe bamenyereye kugarirwa, nibashyiramo imyugariro n'ibihindizo se, urumva bizakunda kugira ngo ujye mu ruhando? Bizakunda, ibyo bihato bizavamo, kuko na Saddam Hussein yabishizemo muri Iraq bivamo, Gaddafi muri Libya abishyiramo, abishyiriramo ba mukeba bivamo, Bashir muri Sudani abishyiriramo ba mukeba byavuyemo, Ben Ali muri Tunisia yabishyiriyemo abantu abaturage byavuyemo, Mubaraka muri Misiri yari yarabishyiriyemo abaturage byavuyemo, Mobutu Sese Seko yari yarabishyiriyemo aba Congo DRC Zaire byavuyemo. Ni ukuvuga na Idi Amin Dada yari yarabikwikiyemo bikaze cyane, ariko byavuyemo. Abakoroni muri Afurika bari barabihaditsemo, ariko nabyo byavuyemo. Abami mu ngoma Karinga Nganji bari barabihaditsemo, nabo byavuyemo. Ni ukuvuga n'aba bo muri Repubulika babihadikamo, ariko bucya byavuyemo, nabo bakavuga bavuyemo, banavuye aho. Ariko nk'uko ubivuze, abo bagabo bose n'uburyo tondetse, abo bantu b'abanyamateka bose ntabwo byavuyemo mu mahoro, bakuweho n'umututu. Ni ukuvuga agatoki kamenyereye gukomba gahora gahinnye. Ni ukuvuga baba bavuga ngo kotapini ijyamo bayihondesheje inyundo n'ingufu, ngo n'ubutegetsi ngo babwimika ku ngufu, bakiyimika ku ngufu, ngo bazaveho babatekaguye. N'ubundi ibikoresho bajya kubirangura muri ya yandi yose banyaze rubanda ngo ni imisoro, n'ubundi bikarangira bibatobaguye, kandi nabyo bigatwarwa na ba mukeba babo, n'ubundi bakabyigaruriza, kuko byari ibyabo kuva na mbere kose, usibye ko bari barabibapapuje, barabibanyaze.